uyu munsi twatembereye twavuye noneho muri ofisi twagiye gusura umuvuzi umushakashatsi umuhanga mu bijyanye n'ibimera yewe bakaba bakora n'ubushakashatsi ku bijyanye n'ibihingwa nyine birengera ibidukikije ariko nibo babizi cyane bari budusobanurire ni ibintu bidasanzwe cyane kubisanga muri Afrika ubundi nubwo tugira amahirwe yo kugira ibimera bitandukanye kandi byiza ariko tugira abashakashatsi batari benshi bakora ubushakashatsi bwimbitse ndetse bwa gihanga ku bijyanye n'ibimera uyu munsi twagize amahirwe rero yo guhura n'umuntu w'umushakashatsi akaba umuhinzi ku buhinzi bwita ku bimera no kubidukikije ndabivuga uko mbishoboye ariko ari budusobanurire neza cyane dore yuko imiti myinshi dukoresha burya hejuru ya 90% ikomoka ku bimera uyu munsi rero twageze amahirwe tugera ahantu bita mu Rugarika mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi aho twasanze umugabo w'umuhanga cyane ari butwibwire kandi adusobanurire ku byo bakora dore yuko twasanze bafite ibyiza bikomeye ndetse akenshi tujya gushakira hanze twabisanga iwacu muri Horaho Life rero twabemereye ko tuzatubagererayo tukabashakira ibintu by'ingenzi ku buzima bwa muntu ndetse tukabashakira abahanga mu by'ubuvuzi no mu bijyanye n'ubushakashatsi ku buzima cyane cyane ku bijyanye n'ibimera n'imiti ibikomokaho mu buryo bwo kugira amagara mazima no kumenya ibyo twasanga iwacu bidufasha kwirinda kubaho neza no kuvura indwara zitandukanye uyu munsi rero twasuye Mubera Leo nk'abantu umuhinzi mu murenge wa Rugarika nko baramaze kubibabwira twaba dufite company Ecoag company ikora ubuhinzi burengera ubuzima n'ibidukikije ubuzima n'ibidukikije ni ibintu tatandukanye cyane ko buriya ibimera niwe muhuza ibimera rero duhinga hano ni ibimera bitanga imibavu n'imiti byifitemo imiti iyo miti rero mu by'ukuri ivura abantu ibibarengeye ubwo ni ubuzima nanone ikahindukira nanone ikavura ibihingwa hari ibindi bintu bya pure donc ibyo bintu nabyo duteguramwo iyo miti kuko ibihingwa byacu ntabwo dushyira ifumbire mvaruganda cyangwa se imiti mvaruganda dukoresha ibyo bimera byacu twari byo dutegura bikaba ari byo bivura ibindi bimera bikarwanya n'indwara muri ibyo bimera birengera n'abo bantu mu buryo bwo kubikoresha mu miti mu buryo ushobora no kubikoresha nk'ibirungo mu buryo butandukanye n'ubwo ngubwo mwatangiye gukora ibi bintu gute ubwo bushakashatsi mwabutangiye igihe ki iyo miti ese harimo ivura abantu harimo yongeye se mukoresha mu kuvura cyangwa mu kurinda ibyonnyi mu bijyanye n'ubuhinzi dore ko twumvisha ikintu gishyashya ntago mukoresha amafumbire mvaruganda mukoresha amafumbire avuye hehe ntimukoresha imiti cyangwa se iyi miti tugura ku masoko y'icudukoko iyo mukora muyikora mu byatsi muyikora gute ubwo bushakashatsi n'ubwo bwenge mwabutangiye kuva gihe ki mu by'ukuri ubushakashatsi bwo bwatangiye hambere hashobora kuba hashize n'imyaka 10 mbere yuko na company itangira twatangiye nyine kugenda tubikora cyane ko twagiye tunasura n'ahandi hatandukanye za Nairobi ndetse za Zambia abo bose hari abantu bagenda bakora ubushakashatsi butandukanye abo rero abo bahanga twagiye twisunga kuko ubushakashatsi n'uruhererekane abantu bagenda buzuzanya twabashe kugenda tubona ibintu byinshi bitandukanye ndetse ibyo bimera twavugaga haruguru bikorwamo imiti dukoramo imiti turabihinga tugakora izo za pure none izo za pure tukaza tukabivuza iyo myaka nayo kugira ngo wa mwimerere nyine dukomeze kugumana niyo mpamvu dukoresha ubwo buryo kandi bwatanze umusaruro ugaragara cyane ko no mu bihe biri imbere tukanareba hari n'igihe niyo miti turuka hanze ishobora no kubura kuki tutakoresha yacu i Rwanda kandi tuyifite ubwo buhanga mu buvuzi ubuhanga mu kumenya imiti ubuhanga mu kumenya uko ivura n'uburyo muyikora mukamenya kuyivanga ubwo buhanga mu bukomora he ubuhanga rero ni urusobe kuko ubuhanga buri mu bantu bose ntabwo ari ubuhanga bwacu ni ubuhanga dufatanyije n'abandi yenda twebwe twabashije gukusanya ibitekerezo bitandukanye tubasha gusura ahantu hatandukanye dukusanya ayo makuru nkaho ndavuze ati ikintu cya mbere ni amakuru uriya muntu n'umuhanga rwose ahubwo uriya muntu yarakuye n'ibihembo pe
natwe rero nuko nicyo tugenderaho, ntabwo tugendera ku mutwe wacu gusa, ahubwo tugendera ku ruhererekane abashakashatsi ingeri zose, abantu bose turafatanya, noneho ibyo tubonye tukabisangiza natwe abandi. ubwo buhanga rero bwo gukora imiti mu by'ukuri ibi bihingwa duhinga izo plante aromatique medicinale byo bikorwamo n'ibindi bintu byinshi. Hari bivamwo amavuta huile essentielle. Huile essentielle yo muzi yuko kenshi ari no bakunda gukoresha mu miti itandukanye, ariko hakabamo n'ibyo n'amatizane icyagiye tubisaruye ubwabyo biravura. Muzi yuko na mbere na kera kose mu buryo bwa gakondo twivuzaga ibimera byacu, niyo mpamvu wasangaga n'abantu bakera bakomeye. Ubu ngubu iyo urebye umuntu wo hambere ubona akomeye afite intege. Ibyo rero iyo miti itandukanye cyane cyane turebye mu myanya igize umubiri w'umuntu, hari imyanya ye y'ubuhumekero se cyangwa se biriya bya appareil respiratoire yenda bari ko mbyita. Hakaba rero ni myanya donc hano appareil digestif. Hakaba rero urwungano ngogozi, murakoze cyane. Hakaba rero ni appareil circulatoire, urwungano rw'amaraso. Iyo miti yacu rero abayikoresha nibo bahamya. Mu gihe umuntu ashobora kugera akavuga ati ndi umuhanga ndavura, ahubwo abuvura cyangwa abafata iyo miti nibo baza guhamya, ni nabo bamamaza ibikorwa byacu, kuko ubifashe abwira abandi n'ubazana. Nibwo buryo bwa mbere bwo kwamamaza kandi bufatika. Ikindi tukaba tunabifite ku buryo tuza no kubibereka aho biri ibyo bimera, tugenda tunabibasobanurira. Buriya ni ikintu kigoye kugira ngo umuntu ajye kuvura atagira imiti. Icyambere twamaze imyaka irenga 3 duhinga gusa kugira ngo tubanze tubone ibimera bihagije. Tugera naho tugera muri hegitari zigera muri 12 imbere y'iki gihe cya corona, tugeze muri hegitari zirenga 12 cyane cyane kuri mucyayicyayi. Mucyayicyayi ho twayikoze ubushakashatsi bwinshi cyane. Hari za mucyayicyayi, hari za romare, hari za mante, hari za lipia, hari za artemisia, hari amastevia, hari verivienne, hari ni byinshi. Nituza kubigeraho nibwo umuntu yaba nabireba umbivuga, hari ntabwo byafasha buri wese atari kugenda umuntu atabivuga byerekana. Biradushimije cyane, ahubwo biteye n'amatsiko. Numvisemo icyatsi nka artemisia twaracyumvise cyane mu minsi yashize kivugwaho ubushakashatsi bukomeye mu gufasha ku ndwara zitandukanye. Urumva twagize amahirwe yo kugera noneho aho umuhinzi, umushakashatsi, umuhanga mu gukora n'umuti akaba yakubwira ngo iki cyatsi kiraturukamo iki. Kuri ibyo ngibyo byo birumvikana. Turebye nk'ibimera, hari nk'ibimera bifasha cyane mu by'ukuri byifashishwa. Mwigeze muvuga Artemisia annua, kuko Artemisia ni nyinshi, genda bigira amavarete menshi, ariko Artemisia annua niyo Artemisia nziza ifasha cyane cyane kuri malaria. Ku ndwara ya malaria Artemisia rwose irayivura mu buryo bufatika. Artemisia ifite n'ibindi bintu byinshi igenda ikora, kuko ndamutse nshatse kugenda mvuga buri gihingwa byafata umwanya munini cyane, ariko bizageraho tugende tubibabwira, tufata umwanya wo gusobanura buri gihingwa. Artemisia rero cyane cyane tuyizi kuri malaria, bitabujije ko hari n'izindi ndwara zindi ishobora kuba ivura zizwi. Hanyuma ikindi ikaba ari antimustique, donc uvanga irwanya imibu Artemisia. Ndetse ikindi kirwanya imibu ni iriya twababwiye nyine lemon grass, ariyo twita umucyayicyayi. Umucyayicyayi mu by'ukuri ufite byinshi umarira ubuzima nyine, ariko hano tunayikoresha no kurwanya imibu. Muzi ko malaria yagose abantu. Hari uburyo ibyo bihingwa byombi bishobora kubihuza, ndetse n'ikindi bita geranium nacyo kirwanya imibu ku buryo itakwinjira mu nzu nijoro nimugoroba. Bamwe bakagitera, turabigira hano tugurisha mu mavaze, umuntu akaba yagitereka imbere y'inzu, noneho imibu yajya kwinjira nijoro ntishobora kwinjira, kirayikumira. Noneho kuri rero lemon grass ariwo wa mucyayicyayi navugaga haruguru, naho dufite ukuntu tuwumisha neza. Yandi byo kumisha ndaza kubivugaho gatoya, kuko hari abantu bashobora kwibwira yuko ikintu kiba kivura nibyo, ariko uburyo cyafashwemo, uburyo cyahinzwemo, uburyo cyasaruwemo, ndetse n'uburyo cyanitswemo, ibyo ngibyo wamwimerere naho ngaho umuntu awucungira, naho ibanga rinari cyane. Kuko ndaza no kubereka umucyayicyayi wacu
umaze imyaka 5 ukaswe ubu kabukoreshwa murawubona muraza kureba ni bukeri hariya dukunda kwereka abantu cyane ko abantu bazi ko umucyayicyayi bawujyana mu isoko bwacya ukaba wapfuye ariko twe turabereka umucyayicyayi maze imyaka 5 mwirebere kandi n'ubu ngubu ushobora gukonsoma umeze neza wa mucyayicyayi rero barawufata wumye hariyo dutanga twayiteguye noneho bakayishyira mu makara mu muriro nimugoroba ukatambagiza mu nzu umwo akotsi kakazamuka ari amavubi ari n'imibu byose bitabyirukanka kuko izi ngo zidukikije twebwe ama experience yacu cyane dukunze guhera ku badukikije abakikije company tuba dushaka ko banamamaza cyane kuturusha. Uyu munsi nanyuze iwanyu umukozi anzanira akantu ko kunywa arambwira nsanga handitseho ngo 7 in 1 9 in 1 nuvuga ngo ni nk'ibintu 5 muri kimwe 7 muri kimwe 4 muri kimwe ubwo ni production mwageze noneho mu miti cyangwa se mwageze muri cyayi kidasanzwe kinaryoshye numvise gihumura cyane nanashishikariza muri aka kanya abavuzi gakondo batandukanye badashoboye gukora imiti cyangwa se bakaba badafite imiti ihagije ko bagera nko kuri iyi EcoWag bagashobora kuba bareba imiti yabafasha bajya guha abakiriya babo abarwayi babo kurusha uko babura imwe mu miti dore ko burya abantu nimagirirane hari igihe ushobora kubura umuvuzi ariko udashoboye kuyitegura cyangwa kuyitunganya mu buryo bukwiye cyangwa buhagije rero ugeze kuri EcoWag turabona byinshi turabona imwe mu miti itandukanye yewe tugiye no kunywa icyayi gikomoka muri bimwe muri ibyo bimera mwatubwiraga birumvikana byanze bikunze hari siroga ivuga ngo rya ibyo kurya bikubera umuti cyangwa se niba utivuye ukoresha ibyo kurya hari igihe uzarya imiti nk'ibiryo ubwo tutangiye kunywa rero ibiryo bitubere n'umuti tunywa icyayi kitubere n'umuti ahangaha muratwereka bimwe mu byo mukora bimwe mu byo mwamaze gukora mutubwira n'icyo bimaze hanyuma tuze kugira n'umwanya wo kujya kureba noneho bihinze n'ibyari byo nuko bimeze muri EcoWag rero ibintu byose bikoranye ubwenge ibintu byose bikoranye ubuhanga buhanitse nicyo uyu muyobozi wayo wa EcoWag akomeza kudusobanurira hano rero mu by'ukuri tugiye kunywa kuri cyayi kuko ibyo tuvuga nibyo dukora tugomba kureba ukuntu tubihuza hano rero hari icyayi mu by'ukuri tugiye kwiyakira tunywa icyayi hanyuma icyo cyayi nacyo tugikora mu by'ukuri hari wigeze kuvuga ibijyanye na 7 in 1 niki mu by'ukuri ubundi dufite amoko 5 ateguye tuza kubereka tukanywa n'ibyo byayi ayo moko 5 hari 5 in 1 hari 6 in 1 hari 7 in 1 hari 8 in 1 na 9 in 1 izo uko ari 5 rero muri kano kanya bamaze kudutegurira 7 in 1 7 in 1 rero reka mbanze nyisogongere gihumura neza kirahumura humura neza nyine ahubwo wowe se urakivuga utarasomaho ngo wumve kiri ko mumura nangiye kuzanyweho ni icyayi cyiza rwose rero hano hari itasi nawe twabateguriye nagira ngo ngushyikirize wiyumvire nawe uwo mwimerere aho kugira ngo tujye tubivuga mu magambo gusa n'abantu babashe kubyumva twaje muri EcoWag bari kuduha ku cyayi cya 7 in 1 iki ni icyayi kihumura neza ntaranakinywaho kirahumura pe ku buryo mu buvuzi hari icyo bita aroma cyangwa arome iyi mpumuro ishobora gutuma wumva ugabanya stress ishize numvaga hari ukuntu naniwe ariko utarakinywaho ubwabyo utangira kumva uguwe neza rero muri EcoWag bafite byinshi ndeba amatsiko yanyishe baragumya bagenda badusobanurira baratubwira noneho akamaro k'iki cyayi cya 7 in 1 bishaka kuvuga ubundi 7 in 1 ndumva ari icyongereza bishaka kuvuga 7 muri kimwe bimeze gute mu by'ukuri 7 in 1 ni ibintu 7 muri kimwe nibyo koko ibyo uvuga nibyo tukaba rero twarafashe ibyo bimera 7 bigakoramwo donko bikabyara kimwe ibyo bimera rero ibi byayi byose tubikomatanyije uko ari 5 nababwiye nyine ubwo bwoko 5 bwavuye mu bimera 20
ibyo bibiri na 20 hagenda habonekamo 7 bikora 7 in 1, 6 bikora 6 in 1, gutyo. Ariko mu by'ukuri reka nigarukire kuri 7 in 1 kuko ari turi gusoma none muri kano kanya. Mwatubwira nko muri 7 in 1 nibura nk'amoko nk'atatu cyangwa yenda 7 ya bimwe mu bimera mwakoresheje kugira ngo bive kuko kiraryoshye wagira ngo wenda ni ikintu kimwe urumva byaba ni byinshi ariko bikora ikintu kimwe. Nibyo rwose 7 in 1 rero mu by'ukuri nababwiye yuko harimo bigaragara ubonamwo umucayicayi, ubonamo girofre, ubonamwo ibijyanye na rosemary n'ibindi bikagera muri ibyo 7. Waza kubikenera afite amatsiko byo biroroshye cyane. Impamvu hano hari iyi ni 7 in 1. Iki cyayi turi kunywa nicyo kiki ngiki. Iki cyayi muri kubona ahangaha iyi niyo 7 in 1 iri muri kano gacupa, kandi iyi 7 in 1 hariho etikete murabibona. Iyi ni 7 in 1 nyine nkuko byanditse, hanyuma bikagaragara n'ibikigize nabyo byanditseho. Undumva rero wagira amatsiko yatugana, noneho yatugana tukabasha kumukumbuza ndetse akaba yanaguraho akashyira umuryango. Gusa hano etikete yize byivugira, ahubwo agenda avuga ibindi byiza by'iki cyayi gitera apeti cyane. Ikindi kigatuma uruhuka neza, kikaba nayo gikora cyane ku ndwara z'ubuhumekero. Aho rwose ku bijyanye n'ubuhumekero abantu bakoresha ano majyane byaragaragaye, batanze ubuhamya bwabo batubwira yuko ikintu kitwa inkorora, ibicurane, ibi by'amagripe n'iki nta rwose bye kuko iyo uri gukoresha bino bimera uko ari 7 propriete zabyo zita zitanga ibyo bisubizo. Niyo mpamvu rero kino cyayi dutumira abantu ngo bakinywe. Ikindi kifasha cyane gikomeye abantu barwaye za rubaga impande, imitsi, kirabafasha cyane. Hii 9 in 1 ni igizwe n'ibimera 9. Muri ibyo bimera 9 nta artimizi irazamo. Iyi nta artimizi nayo karazamo. Nako karafasha dore ubwo nako ubugafashe tugenda ku bipimo bitandukanye, urumva nyine formule zo ntabwo nahita nzivugira ahangaha gutya, ariko kazambo. Noneho rero ibi bintu 9 iyo unyweye kino cyayi badutangarije ko abantu bakonsoma kino cyayi bakinywa kirabafasha muri ya myanya y'ubuhumekero n'ibyo izo ndwara zikagera. Noneho cyo kikagira n'undi mwihariko wuko noneho no munda hari abantu bagira amara y'amanebwe rwose, umuntu yarya ibiryo bikamuhera mu nda, ugasanga rimwe na rimwe atangiye no gusora n'umwuka mubi n'ibiki byose. Dore igisubizo ngiki ni 9 in 1. 9 in 1 ntabwo abantu bagombye kwirirwa batinda kuyibona, cyane ko kuyibona no muri Kowagira hari ushobora kubariza kuri telefone 0783 Ikindi nuko ushatse kutugeraho twegereye ahantu hafi ya Bishenyi ndibwire ko abantu benshi bamaze kuhamenya. Bishenyi mu karere ka Kamonyi. Bishenyi ni ku muhanda ugana Rugarika, ni nko mu birometero nka 2 n'igice uvuye kuri kaburimbo ugana ku muhanda ujya ku Rugarika. Ni hafi cyane rero, ufasha akamoto, ufata akamoto ka 300 kakakuzamura kakakugeza kuri Kowage, ukatikwa rya mbere rya kabiri ubu ugeze kuri Ikowage. Noneho kandi ugahita ubona n'ibimera bita bigutangira kuko bwo ubwabyo biravuga aho biri aho ngaho biteretse aho ngaho bihinze aho ngaho imbere ya Ikowage. Wabona rwa rutonde nari nababwiye haruguru rwa donc wabona 5 in 1, 6 in 1, 8 in 1, 9 in 1, 7 in 1. Ariko ibyo bifite n'ibikombe byabyo twabishyizemo twabipakajinzemo ku buryo tubasha kubigurisha bigize. Hanyuma hano rero murabonamo ikawa. Ikawa nabwo tuyitanga twayikaranze, tuba twayitonoye neza, noneho umuntu akikarangira. Hano muri Kowaga hari umwihariko, turabiguha noneho ukagenda ukabyitegura, ahubwo tukakubwira uburyo byitegurira. Nese wazabimenya ute tutaguteguye hakiri kare, cyane ko dushaka kuba ubumenyi bugera muri bose. Twebwe duteganya yuko nibura kampani yacu amara nk'imyaka 400. Yenda ndibwira abantu bagaseka bakumva bidashoboka, ariko tuzi neza yuko isi n'uruherekane no kugenda n'abuzukuru bacu no bakagenda bakomeza bakunda ibi bintu kandi bakazabiraga n'abandi. Hano hari papayi seshe, ni papayi iseye iriya turya
ntabwo ari ipapayi mu by'ukuri. Bamwe iyo bahita bibaza ngo ese ngo ahari ni ipapayi eseshi. Donc murabona yuko atari za mbuto z'ipapayi, ni ipapayi nziza cyane iryoshye yumishijwe kandi irafasha cyane ku bantu bagize ikibazo, abantu bagize ikibazo kijyanye n'amara, amara yabo akaba yanga agira ubunebwe. Wicara muri salo ukayakiriza abantu nk'uko umuntu yajya yakiriza abantu ubunyobwa. Hari tangawizi rero, nayo tangawizi yo murayimenyereye no ku isoko, nayo irahari. Hari umwenya tugira imyenyo ya kizungu n'imyenya y'iminyarwanda, hari ubwoko butandukanye naza kubwerekana. Tugira za persil nazo zifasha cyane, tugira igisura, tukagira na geranium, tukagira na mudarasine, tukagira na mandarine, tukagira n'ibisusa kuzakuruje se, imikunde abantu bakunze kuvugaho byinshi. Ni umuti mwiza cyane umukunde, kuko umukunde ufasha cyane nko ku menyo, abantu barwara amenyo no mu nda. Ikindi kigaragara nuko umukunde udufasha kumenya umuntu wariye uburozi bw'ubutamikanwa, ku buryo ashobora kwivuza awukoresheje n'ibindi ugenda umara. Hari rero hari na girofre nayo itanga impumuro nyinshi cyane. Hari na mante poivre. Iyi mante poivre yo twibukiranye yuko mukoresha korugate benshi, nuza kwihumuriza uhita wumvamo ya mpumuro ya korugate. Izi krokoyete rero za do Peru ni gaperi, niyo mpamvu bavuga ngo Peru. Abakera bavuze bati ni gaperi nyine bahereye kuri iki cya Peru. Urumva nyine ni ibintu byagiye bibaho gutyo, biza biturutse hanze bakagenda babyakira gutyo. Iyi tajetesi benshi mukunze kuyikoresha mu buryo abantu bayisuzugura, ariko ni umuti w'ingenzi cyane. Iyi niyo mukunda kwita nyiramunuka nabi, twebwe rero turayikoresha cyane. Ndetse iyo ari abantu bavuga bati hirya no hino ntibihari, ariko tujya dusaba abantu tuti iyo wabonetse ukaba umuhinzi wabyo tukayatuguha amafaranga tukabigura, kuko bifite umumaro, tukabigarura tubikuvuza. Ni antibiotique ikomeye cyane, ikora ibintu byinshi cyane bitandukanye, ica za microbe, doko ushobora kugira ibibazo by'ama infection ikagufasha, mbo ibindi n'ibindi gusa. Cyangwa bayisiga ku oya, barayinywa, yayikoresha rwose urayinywa nta kibazo. Hanyuma isukari, hari isukari ya stevia. Isukari ya stevia ni isukari mu by'ukuri nziza cyane, ikaba ari isukari y'ibimera y'ibyatsi. Abantu benshi bashobora kuba batamenyereye isukari ya stevia. Ni isukari y'umwimerere. Iyi sukari niyo turi kunywa hano muri kino cyayi, kuko hano ibintu byano byose ni umwimerere. Hanyuma ino sukari ikintu gitangaje nuko ibiro birenga 15 by'iri isanzwe bishobora gusimburwa n'ikiro cy'ingi mu gukora. Urumva rero no mu kanwa ntabwo uri buze gushiramo vuba, uraza kubyumva. Tukaba duhamagarira rero buri wese kugura ino sukari, cyane ko irwanya ibintu by'amakanseri, igafasha ku buryo umuntu adashobora kurwara amenyo iyo akoresha ino sukari, zira ndwara z'amenyo, makari, dentelle n'ibindi. Ndetse bikaba byanamufasha ku buryo adashobora no kurwaragurika no kubyibuha mu byibuho utunguranye. Iyi sukari yabigabanya nyine, ituma iyi ngiyi ishobora no gufasha aba diabetike. Exactement. Undi muntu ufite isukari nyinshi cyangwa ibinure byinshi yaba nziza kuri we. Ni cyane rwose iyi ngiyi, ahubwo umenya wari usanzwe nawe uyifataho, kuko ifite umumaro cyane, ifasha ibyo bintu byose nawe uvuze. Hanyuma ikindi hari na te ndaza kwibereka. Te abantu bakunda kwikonfunda, bakunda kwitiranya na romare. Ndaza kubereka rero romare na te mu murima bitandukaniye, kugira ngo abantu ku isoko ruvuga ngo te ntoya, ngo te nini, oya. Ndaza kubibereka itandukanyirizo. Hari niyo bita coriandre, akaba na verveine ihumura cyane, ituma umuntu aruhuka. Ubu kuri inshuti yawe umuhaye akantu karimo verveine, umuhaye ikaze, itanga ikaze mu buzima, igatanga ikaze, igatanga urukundo mu bantu. Hanyuma hari na gasoya, na soya ntitwayibagiwe. Hakaba nanone n'ikinzari, abantu bashaka kurunga, ariko n'ikinzari gifite n'ibindi bintu kinakora. Hanyuma hari ibitagarasoryo rero. Ibitagarasoryo byo mu by'ukuri abantu benshi biradufasha, bituma amaraso agenda neza, bifite imibano myinshi cyane ntashobora kurondora. Ibitagarasoryo ni nazo zitwa inkarishya.
ari ibyo twita mbo yenda mu rurimi rw'intuza muri soranuma ngwivi ni ibitagaraso ry'ibingibi wabishaka yagenda bibona buhoro none hari seleri hari na ruriye hari na fopacuri bon hari ibi byama fopacuri cyangwa za groti ni ibintu bijyanye na bya bindi by'imiravumba n'ibicushu ngibyo rero ni byinshi twabivuga tukabirondora hari n'ibindi rero bigenda bigaragara mugiye kugenda mureba tubibereka mu mirima aho bihinze kugira ngo mubimenye noneho abantu bashira amatsiko. Urakoze cyane umushakashatsi Leo Mubera muri EcoAg Limited ni hano ku Rugarika mu murenge wa Rugarika ni mu karere ka Kamonyi hafi gato rwose yaho ngaho ushobora kumuhamagara kuri telefone yababwiye mukamenya byinshi kuri ibi. Ni byiza ko tuguma kumenya ibiri iwacu tukamenya n'abahanga bacu tukamenya n'ubuvuzi bakora cyangwa se ubushakashatsi bakora n'akamaro bidufitiye. Urugero nk'iki cyayi tunyweye cya 7 in 1 9 in 1 kirimo ibyo bimera bitandukanye bigera kuri 7 yewe bakanakoresha isukari mwimerere ikomoka ku bimera iraryoshye cyane n'icyayi kiryoshye cyane. Tunejejwe rero no kubagezaho iki kiganiro twagiranye na Mubera kandi tugiye kureba ibimera bitandukanye bikorwamo iyo miti bikorwamo n'iki cyayi bikorwamo n'ibindi bitandukanye bifasha mu buhinzi yaba no mu buzima bwiza bw'abantu. Rero mugumye mukurikire kuri Horaho Life mukora na subscribe kugira ngo umenye byinshi musange iwacu bibafasha kubaho neza kwirinda indwara kuramba no kuramuka. Murabizi ko kuramba ari cyo tuba twabonye iyo uriye neza ubaho neza kandi iyo wirinze biruta kwivuza. Turabashimiye cyane.